Ririya jwi ryumvise umuntu ukuze uri mu myaka yacu yabyumva yari kumva ko ari umuhungu mwiza w'umunyarwanda uzi gutereta. Iriya audio ivuga neza, akoresha amagambo meza ku buryo n'uwatekerezaga kuzaguha mu kwezi gutaha wahita wemera vuba. Ni amagambo agwa ku mutima ukumva ni meza. Ni abantu babiri baganirizaga batuje. Na brutalite yari irimo, nta gukangana, nta gutera hejuru, nta magambo atuje ameze neza rwose. Ni romance nziza cyane, cyane ko hari n'ababivugaga akavuga ati wasangara na yahaye inshuti ye naho ikayatanga ikayatanga kugeza ageze aho agera. Njye mbona amahirwe menshi bazamurekura nta cyaha kirimo. Njye niko mbyumva ku giti cyanjye, numva nta cyamuhama, nta kintu kikomeye kiri hariya, cyane ko nakubwiye ngo twahera mu mizi n'abandi tukabazana. Ndagusuje kandi ndagushimiye ukurikiye kwezi TV uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga atandukanye, mu bihugu bitandukanye, ukunda kandi ukurikira ibiganiro bya kwezi TV. Uyu turi kumwe uyu munsi yitwa Mukazayire Youyou Imakire, ni umunyamakuru, umuyobozi w'ikinyamakuru Ubumwe, akaba ari umuntu wagiye ukora inkuru zitandukanye zibanda ku ihohoterwa rikorerwa abagore n'abana. Uyu munsi twamutumiye ngo adufashe, hari ibintu bimaze iminsi bivugwa bishingiye ku byaha Ishimwe Dieudonné akurikiranyweho. Harimo ibyaha bibiri, icyaha kirimo gusaba undi ishimisha mubiri ishingiye ku mibonano mpuzabitsina ndetse no guhoza ku nkeke, nabyo bishingiye ku mibonano mpuzabitsina. Iyo usesenguye ibyo byaha uburyo bikorwamo, uravuga uti abasore bose cyangwa abagabo bose bizarangira ribi bataye muri yombi. Mbere na mbere waduha ishusho y'ikorwa ry'ibyo byaha uko ubyumva, cyangwa se nzi ko nabihuguriwe mu mahugurwa atandukanye, sexual harassment. Hari abantu benshi batubwira ko ari icyaha, bavuga bati ni ugutereta, bavuga bati niko bikorwa mu gutereta, niwo muco, ariko mu by'ukuri ari ibyahanwa n'amategeko. Wowe byumvutse? Murakoze cyane. Duhereye ku cyo uvuze, iki cyitwa sexual harassment cyangwa guhohotera rishingiye ku gitsina niko mu Kinyarwanda tubyita, usanga mu by'ukuri bigenda bigongana mu Rwanda cyangwa mu muco nyarwanda biragongana. Kuko urebye nk'ubusobanuro definition mpuzamahanga, ukareba n'umuco nyarwanda ukuteye, wasanga twibera mu ihohotera rishingiye ku gitsina. Kuko kureba umuntu ukamureba cyane ukamutinzaho amaso mudahuje igitsina ni ihohotera. Kumwegera ukamukoraho, umuco nyarwanda urabizi dora duhoberana, abantu badukora gutya akaguhobera akagukora atya, muri definition ni ihohotera. Kumusoma urabizi turaho turasuzanya tugahuza imisaya. Muri makeya hari ukuntu uvuga ngo ugiye kukantu ku kandi, mu muco nyarwanda asanga sexual harassment ihari, n'ubuzima busanzwe ubona twiberamo abanyarwanda. Ku buryo iyo utangiye ubu ngubu hari igihe, kuko nk'uko uvuze ngo twabihuguriwemo cyane, ubona haratewe intambwe yo kubivuga no kubisobanura, ariko ugasanga bigikomeye cyane. Kuko hari n'ibyo uvuga ukavuga namwe murakabye, kuko twe twamenyere ko ari ubuzima busanzwe. Kuza kumbwira ngo numpobera urabumpohoteye, undi yumva byari umuco nyarwanda kugaragariza urugwiro, biragoye. Ariko uko tugenda twumva, wumva ko nyine ari ihohotera rimwe, kuko hari uwabikorerwaga wenda atishimye, ukumva biramubangamiye, ukumva nagize atya. Ariko kuko atarazi ko ari ihohoterwa, ashobora no kubigaragaza, ugasanga nyine twiberaho gutyo. Ariko mu by'ukuri ihohotera rishingiye ku gitsina rirahari nyine, kandi dukeneye kurivana mu muco tukaritandukanya ukwaryo, rirahari ryagaragara. Nk'ibyaha byo guhoza ku nkeke umuntu, tujye muri realite y'ibintu hano hanze uko bimeze, abasore n'inkumi cyangwa se abagabo n'abakobwa n'abagore. Umusore iyo atereta umukobwa, iyo amusaba ko bakora imibonano mpuzabitsina, uburyo amwaproachinga, ubundi ukurikije itegeko gukora ibivuga, bivuga ko iyo amusabye rimwe akabyemera ariko batamuhohoteye, ariko iyo amusabye rimwe akabyanga akongera kabiri gatatu, abamuheje ku nkeke. Ibyo bintu mu by'ukuri muri pratique birashoboka? Muri pratique nyarwanda, tuvugire mu Kinyarwanda, biraza kugorana. Kuko iryo tegeko ntabwo ryanditswe uyu munsi, ryari ririmo. Ariko abenshi ndibaza uyu munsi aribwo twafunguye amaso, ari abakobwa ari abahungu, ngo umenye ngo ni ihohoterwa, ngo ni ikintu ushobora guhanirwa n'undi. Ariko ndaza kwibaza abarishyizeho
niba baritekereje ku muco nyarwanda cyangwa bo ubwabo kuko Theo muco nyarwanda ukuntu meze n'umukobwa iyo umuterese rimwe akemera umpunga agira ubwoba kumubwira ngo ndashaka ko tubishuti ugahita uvuga ngo ke nta kibazo ngo ndabyego ko mana yanjye umuhungu yakwirukanga yahita avuga uri yasu umukobwa umurimo kuburyo abahungu buryo baremye abahungu b'abanyarwanda bazi ko batitiriza akanumva ko bimuha imbaraga n'abashatse tureke naba abari gutereta n'abashatse ndibaza nka 98% kwijana umuhungu umugabo umupapa niyo yuzukuruje abayumva yishimiye kuba umugore we yaramugoye akumva nibwo afite umugore ukomeye akavuga atuzukuntu uyu mukobwa atuye umugore yangoye akahita yumva ko ari umugore w'agaciro rero ni ku muco wacu uteye n'umukobwa uzemera niyazemera niyo yakuva mu mutima we yumvaga nahita nemera te waje kunsaba nahita nemera ubushuti arabanza kuko nyine ariko turemye kuko ariko twatojwe tuzi ku mukobwa abanza guhakana kujya mu muhungu na wahatiriza none ahubwo garuka no ku muco nyarwanda reka no guhatiriza habamo no kubeshya kwirarira mu muco nyarwanda rumuga nuvuga ngo gasore katirariye ni karongo rimwe bivuga muretse no guhatiriza uranirarira ukanabeshye ukanabeshye urumva ubwo rero ibyo byose byo biri mu muco nyarwanda ahubwo iryo tegeko sinzi wenda bagiye kurishiraho bakicara barabonye ko rishoboka nyine kwibahirizwa mu Rwanda kuko uburyo bihari biraza kugaragara ko tuza kubyiga bundi bushya tuvuge ngo okay ubwo kandi niba ariko bimeze umukobwa nawe uziraza inyanza tubyite gutyo ko ni ikinyarwanda umusore nakubaza ari mukiraza inyanza nyumukazemera mukabana ubona ubwo bamuhana kuko ubwo yatumye nyine igishi itegeko nibuzi kubwo bigiye kumera gutyo n'umukobwa twabatuzi ngo nubaza rimwe nakubaza uhite wemeruka ntago biri pratique no mu buzima busanzwe umuntu mwigaho rwose umwigaho none niba itegeko rihari kuko amategeko ubundi aba hari kugira ngo arengere twebwe abenegihugu niyo mpamvu buri gihugu kigira amategeko yacyo binashingiye ku muco cyangwa se ibyifuzo by'abenegihugu itegeko iyo urebye nk'umukobwa ubona abandi bakobwa bo bishimiye ko twafata yuko iyo umusore atereta umukobwa guhita agomba guhita yemera yaramukatemeye umusore agakuraho amaso agahita akomeza kuko hari n'abakobwa bamwe na bamwe ushobora gusanga akubwira ati ntabwo yari akomeje yaramvugishije rimwe yabonye muhakaniye buriya nyine ntabwo yari umuntu n'abandi baba bivugira gusa akumva ko yamuvugishije yamuhakanira ntiyongere guhatiriza atarakomeje kandi gukomeza itegeko gukora ibitwereka ni ukumuhoza ku nkeke abakobwa bo barabishyigikiye ku giti cyanjye sindaga mbo abakobwa numvise babivuga kuko urumva nibyo navuze iki kintu cyangwa uru rubanza rwa Prince Kid rwazanye ibintu byinshi ngo bivuge ngo byafunguye amaso y'abantu benshi naho bavugira urumva umuntu wese ubara kuvugisha ngo ahanga utanjyana muri ribu nuko uvugishije bisanzwe ngo ubuse ngo ninkumvugisha none nka kubya ngo haramutse n'ejo nkazongera ubuntu uri munjyane muri ribu ukumva aho kugira ngo bumve ko ari ikintu babifashe nk'urwenya ahubwo nk'abantu bakabije kuko ushize mu by'ukuri ntabwo byumvikana rero ku mukobwa ntabeshya umukobwa w'umunyarwanda kazi kuko bagira n'umubare nk'ibyo wavugaga ukavuga ngo ngo ntabwo yarakomeje ngo nusi umuhungu waje rimwe ngo akambwira kuko natwe ntabwo duhita duhakana ngo ndavuze ngo ndazumva makose nawe ngo urumva ngo reka nze ngo tuzareba ubu ngubu wenda tuvuge ko twamaze kuba civilize twatuntu two kwiryagagura no kwipfusha nabi ntugire icyo uvuga ntubivuga ariko urumva arakubwira ati buretse ati ndi kubyigaho ati nzakubwira wenda nyejo cyangwa ejo bundi urumva rero bikaba bigaragara ko n'umukobwa ubwe ntago yabyemera kuko ari igihe n'umukobwa ukubaganira akakubwira ngo uziko kanaka ngo yaje kumbwira ngo ushaka ko dukundana ugamubye umusore nose wamusubije ngo iki ngo buriya nzamwemerera wenda agarutse nk'ubwa kane cyangwa ubwa gatanu kuko azi ko byose ari byo bimuha agaciro ari kuri wowe w'umuhungu ari no kuri wowe w'umukobwa natwe twashatse wumva umuhungu rwose bitewe ishema ngo aka kadamu ushaka arangoye ukumva nyine kuko wabanje kumubirira icyuya uyu niwe mukobwa nyawe rero ibi bintu byo kuvuga ngo biraza ku nkeke no kwanga no kwemera no kwica amategeko ntabwo numva ko bisobanutse biraza kugorana ubundi se ko itegeko rivuga ritavuga umukobwa kuki utabona abahungu nabo ngo tuvuge ngo uriya muhungu ashobora guhozwa ku nkeke n'umukobwa
ibyo nabyo bibaho tewe reka nkubwire uyu muco wacu kubera uyu muco wo kuvuga ngo guhatiriza uburyo abakobwa batereta se gutereta se kinyarwanda ari ni kinyarwanda cyemewe ni kinyarwanda twakuye mu cyongereza mu gifaransa traité okay ubwo ariko turakize byari byose twaragemeje abahungu nago nzi ko ari strategy ariko nka 80 na kangahe kwijana ni kwikora kuko twamenyereye ko umuhungu ari utera intambwe ya mbere aje kumusaba urukundo niyo umukobwa yabayigira cya yabanza kumwigaragariza utumenyetso tw'uko yumva amushaka yumva mwishimira bigatuma umuhungu atera intambwe ya mbere hari giye bisoza umuhungu yamaze kubona neza yamufatishije yamugejejeho none biba le contraire yanke kigatangira guterwa umusore umukobwa kumva sheri waramutse mu gitondo saa 2:10 waramutse na 40 umeze ute wari iki none se ndagukumbuye kugeza kubaza umuntu uri tuntu twose uri hehe kutambwiye nabyo nokumoza kongera sinyeke sheri mana wenda kuko tutabonanye kuko ngo numvishe ukuri gitegeko rivuga ni nuguhatiriza nyine sibyo se nuguhatiriza bijyanisha mu rukundo siko bimeze se kuko igihari cyo imibonano mpuza bitsina ikorwa nyuma bya bindi rero za processes zosukura nababana kuko nababana baratereta rero cyagikorwa twese tubanza tugahuriraho no gutereta ari abasambana batazabana ari abasambana nyumba baciye umugore w'inyuma n'umugabo w'inyuma bose baratereta ubwo icyo duhuriraho twese no gutereta kuko ntago bitandukana rero nibyo navuze umukobwa ageraho nawe agatangira guhoza ku nkeke wa muhungu ku buryo nkababana cyangwa bazabana mu gihe kizaza ugiye kureba ujya gusanga nyuma yuko umuhungu yashizemo izo mbaraga umukobwa na waza akamushyira ku nkeke ku buryo bibaye kugenzura waza gusanga barahozanye ku nkeke bose ariko se turetse kuvuga ngo bibaho bishoboka yuko umusore ajya kurega kuri libu ngo umukobwa amuza ku nkeke rero nabwo biragoye kubera ko mu byukuri abanyarwanda uburyo bateye ntago bari britari ngo umuhungu cyangwa umukobwa twese tubishyira nko mu bwumvikane rero kuko ntago baguhohoteye bifatika ngo arakubabaje ku buryo ninkubwira kwa kundi tumenyereye nawe ubu bizi ukavuga uti ah uriya mukobwa azemera urumva cyangwa uriya muhungu azagaruka kuko iyo nkubwira ngo ndikumva tewo naza nzamwiyumvamo atari ko nzabyimwemerera ku nshuro ya kane nuko nawe uba wabibonye abantu baba ari bakuriyo muganira n'umuntu aravuga uti ibi bizavamo rero ibitazavamo ntabyo kujya kuri libu bigera kuri libu rwose ibitazavamo umubwira ikinyarwanda cyumvikana ntabwo umubwira ngo nzareba ntabwo mbya ngo ko nawe ngo use ko kurankunda ngo use ko kurabona tujyanye ngo egomana ntabwo nigeze mbitekereza ayo uba wumva ko ari amagambo nyine yacu y'ikinyarwanda bizemera ariko nuza tewo nkakubyanye reka nkubwize ukuri tewo umuhungu umeze nkawe rwose mfite inzozi zanjye z'umuhungu numva nkeneye wowe nturimo mu 10 muri 5 numva ntekereza b'inzozi zanjye nturimo rwose mbabarira wagize neza wabigira ngakomeza waho ibyo nibwo byabihohotera kuko harimo ibintu uba wumva bigoranye wanabisoma ukumva ni nk'uko naza nka nagukubita nibyo nakubye kuko uko turemye tudateye mu buryo buhohotera hari ibintu umuntu akubwira ukumva namufata gutya cyangwa ukamukubita nk'urushye ariko kuko abanyarwanda ukuntu duteye tutari kwitare cyane akubwira ayo magambo ibyo mbikubwiye nkakubyita rwose niyo mpamagaye saa sita z'ijoro rwose tewo numva bimbangamiye please ndakwinginze ntuzongere kumpamagara birenze saa moya niba hari icyo mbaza cyo mu kazi n'urugero ujye ukimbaza bitarenze saa 12 birenze aho ngaho umbangamye ibyo biba byumvikana ko umuntu yakubangamye kuko ubwo ninumva telefoni impamagaye nkabona ni tewo uhita wumva ushishiwe nyine uba wumva ari umuntu ukubangamye ariko nunyandikira nkako se tewo kuko kuba untekereje uti uba wumva uti uburyo ngutekereje muri guteretana ubundi niko abakobwa bateretana ariko uri strict akumva koko bitazavamo ndibaza nta n'umuhungu ukomeza mu by'ukuri nta muhungu ukomeza kuko ubwo yiyemeje ngo arakomeza uwo yaba yanagufata ku ngufu umuhuye akagufata ku ngufu noneho bikaba dega ariko bitagiye mu bwumvikane mu mahugurwa avugaga hari amwe yateguwe agenewe abanyamakuru hari ayo nzi ko twahuriyemo ugasanga abantu bahuriye mu mahugurwa bakoze deba ariko twagera nko ku meza tugiye nko gufungura turi nko muri pause
ugasanga ibiganiro turi n'abakobwa barakwemerera ngo nange ibi ngibi ahubwo utamfashe gutya utambwiye ibi nibi ntago navuga yuko uri umuntu uri serious ndaguha urugero nk'ubu mu bintu bavuga birimo guhohotera kubona umukobwa kumubwira uri sexy uteye neza ukavuga yuko ari harassment ariko ugasanga umukobwa hanze y'amahugurwa arakubwira ati ahubwo njyewe umusore utambwira ibyo ngibyo ntandi kintu nta n'agaciro namuha ubivuga wiki mu by'ukuri nibyo tujya tubivuga kenshi niyo mpamvu nakubye ngo hari ibintu abantu bajya bazana nibazanye sexual harassment inahari ntibabanze ngo tubyige neza tubihuze n'umuco wacu none bikaza kwa kundi bimeze uburyo babivanye none bikaba umukino bikaba umukino kumva ngo mana ya buri kintu nk'ubu ngubu urumva ngo cyabaye harassment kumva ngo nguse ko nkwegere nibaza kuvuga harassment kuko bazanyemo nibigaragara ko biri bizarre mu muco wacu noneho njyewe nk'umukobwa niba ugiye kumbwira ngo nkora mu kigo cy'abantu 20 reka mvuge bakeye harimo wenda kuko imibare myinshi ahantu hanini majori turetse nko mu isoko wenda no kwa muganga nibwo ubona abagore aribo benshi ariko abantu benshi majori tubona abahungu aribo benshi none tugakora nta mugabo ukubwiye umuntu w'umukobwa ngo wambaye neza urasa neza ni ukuri ko Imana umufite ikibazo tutabeshye ubufite ikibazo muri natural ibyo tureke no mu Rwanda n'ahandi hose uburyo umugore ateye uburyo igitsina gore giteye ashimishwa no kuba bamwapresia nibyo navuze umuco wo mu Rwanda ntago bari buhitara bikubwira neza ntabwo aza ngo yumve ngo wenda ngo yagufata gutya ngo agusome ariko hari ushobora no kukubwira ngo injwe ngo disi ngo afite iminwa myiza nose ubundi mu by'ukuri nk'abantu mukora n'ukuri wumva icyo kintu ariko kwabikubwira uri umukobwa kumva ni byiza ariko itegeko ryo rikaba rivuga ko ari harassment bivuga ngo uwabishaka yabyitwaza akafata ibimenyetso akabijyana kuri libo mu bintu njyewe uko nasobanura harassment uko ahwigeze ubu mu muco mu Rwanda ndavuga mu locally bitewe n'ibiganiro byagiye bitandukana abantu bagiye bakora cyane cyane nibyo uvuga tukava mu ma training bikandikwa ugasanga twisohoke twabigize urwenya aho tugeze uyu munsi nibyo nakubwiraga tugeze kuri point yemera ko harassment ari njyewe uyivuga ntabwo ari wowe te uvuga ngo uyu ngo yahohotewe cyangwa ntiyahohotewe oya kuko ni njyewe nzi kimbangamiye niba kiri mu muco cyangwa kitarimo ukakimbwira cyangwa ukakinkorera nkakubya ngo njye kirambangamiye ugakomeza uraba umpohoteye bisobanuye ngo hari ikintu gishobora kuba harassment kuri njyewe mu Kazayire ntikibe harassment kuri mahoro cyangwa kuri nyirarukundo kuko yabimukore atabangamiwe nicyo cyakindi kugeza ubu nibura icyo kirasobanura niba wowe unkoreye ikintu uje ukampobera ni umuco nyarwanda si byose ni bisanzwe nta n'icyaha wumvamo na sosiyete irabyumva ariko niba njyewe nje nkakubwira ngo tewo ntuzongere kumpobera birambangamira full stop ntabwo ari wowe uza kunyumvira ngo niko nsuhuzanye uzabisuhuza abandi njye ntubinsuhuze nubirengaho kuko njye nakubwiye ko bimbangamira urabumpohoteye yego ako kantu kajyamo ko ikintu umuntu agukorera kikakubangamira rero ni njyewe kubihamya ninumva rero mbangamiwe nzajya kuri ribo mvuge nti njyewe iki kintu yakinkore kirambangamiye hanyuma reka dusubire aho twatangiriye abantu benshi bagiye bazana amarangamutima buri wese abivuga uko abyumva hari abavuga bati Prince Kid uriya mukobwa yari yamuzengereje abandi bati ni ibisanzwe ni ko abahungu batereta yumvise ariya amajwi wenda entre parenthese uvuge ko mu rukiko ntabwo Prince Kid wanemera karaye buriya wenda mu mizi simbizi bazabicukumbura bashaka n'ibimenyetso yemeza karaye ariko reka tuvuge ko ariya amajwi ko twabimise nawe umukobwa n'umuhungu tuvuge ko ariyo tugiye gushingiraho aba aribo bose yumva ariya amajwi wumva umusore ari guhendahenda umukobwa I will fight for you nzakurwanirira my best I'll do everything yego I will do everything ubutukuri ntabwo wumva ari kumuhendahenda kuko ngira ngo dushobora gufata ibintu bibiri tukabitandukanya mu kinyarwanda guhendahenda no gushyiraho umuntu igitutu sibyo wampaye urugero urambwira ntuzongere kumpobera ntuzongere kunsuhuza gutya ntuzongere kumbwira ibintu ibi n'ibi ariko undi aravuga ngo wanyimye happiness uburyo isanzwe ni ijambo ry'ibyishimo ni ukuri sobanura ngira ngo mu rukiko
urutsobanura yagira uko asobanura kuko mu rukiko atsinda ibimenyetso ariko warakubwira nzakurwanira ishyaka nzakora icyo nshobye kugira ngo wishime nzakora iki iyo nta kristo irisanzwe buryo abasore batereta iriya jwi ndyumvise bari abantu uretse ko banavuga n'ikinyarwanda yabaga batavuga n'ikinyarwanda bakaba bavuga nk'icyongereza gusa barakoresheje icyongereza gusa umuntu ukuze uri mu myaka yacu yabyumva yari kumva ko ari umuhungu mwiza w'umunyarwanda uri kumwe n'umunyarwanda kazi uzi gutereta neza iriya audio ivuga neza akoresha amagambo meza ku buryo nuwatekerezaga kuzaguha mu kwezi gutaha kuzakwemerera urukundo mu kwezi gutaha ko nakubye ngo ari igihe utinze ukavuga ekazagaruka ndabizi wenda mu kwezi gutaha uburyo yabikoresheje wahita wemera vuba namagambo agwa ku mutima ukumva ni meza nabantu babiri baganirizaga batuje nta brutality yari irimo nta gukangana nta gutera hejuru namagambo atuje ameze neza rwose ni romance nziza cyane muri biriya bintu rero mbyumva ngewe ku giti cyane nta kintu na kimwe kibikirimo namagambo meza huje urukundo avugitse neza asesenguye Hanyuma abantu bakibaza bati uko bivugwa ngo yafashwe abantu babiri bari mu modoka bivuga ngo hari umugambi wari uhari imbere yuko ibiganiro biba wafashe amajwi yarazicya azayakoresha umushinjacyaha yaravuze ngo hari amajwi hari na message nahise numva ko nubwo message tutazibonye za WhatsApp cyangwa se SMS nazo zishobora kuba ziri muri uriya mujyo wazambabariye I will fight for you nzakoreshoka byose wishimye ariko ubu byandikira ntago zicya zabimaza so ikibazo cyanjye ni iki ngiki nishobora ka yuko umusore ashobora kumva ari gutereta bisanzwe azi ko nta brutalité azi ko nta gushyira ku nkeke azi ko nta ari uguhendahenda bisanzwe ariko kuko wabwira nk'uko bivuze ngo uhohoterwa niwe ubimenya akumva ashaka kubigira nk'ikimenyetso ajyana kuri ibuka yahohoterwa bigatuma umusore agwa mu ruzi yitaga ikizira birashoboka cyane kuko icya mbere cyo ntago tuzi aho byahereye ntituzi aho batangiriye ibyari amajwi ntituzi uburyo baje kugera mu bageze mu modoka kuko uburyo babugezemo niba ari koko ariho bari bari n'uburyo bwiza icyumvikanaho barumvikanye cyangwa bari batembereye cyangwa ni uburyo bumvikana nk'abantu babiri bari mu modoka bari kwigendera neza rero uburyo bimeze uriya muhungu yakoresheje uburyo busanzwe na message koko nk'uko bivuga byumvikana ko yaba ari message ziri muri uriya mujyo harimo nk'akantu yavuze ati mbura abavandimwe bagira bizi nibo ngira nakubwiye mbere ngo uretse no guhendahenda umuco nyarwanda umusore twemera aranirarira ati nzaguhana Serena rwose na Mariotti nzayiguha uretse no kurahira ngo abure ababyeyi tuvuge n'ibyo ngibyo ngo rwose I will do my best I will fighting for you wenda kukara namubeshya nta nicyo ari gufightingaho ariko kubimubwira nta kintu gikanganye kirimo nta kintu gikanganye ni ibintu bisanzwe numva byumvikana neza cyane ahubwo kuko ibyo ari ibyaha batubwira tugahera mu isibo umutwara si bagahera ku bagabo bahari agakora urutonde bakajya kwitaba kuririmba kuko abagabo mwese twabatwara niba koko n'abagabo baje ahubwo tubana ubwo baraduhohoteye mbere niba mu byaha bidasaza niba nicyo cyo guhohotera ushingiye ku gitsina sexual harassment ari icyaha kidasaza ubwo n'abagabo bacu badushatse muri za mirongo nabo turabatwara hari umuntu umwe wanyandikiye ati wambwira umugenza cyaha uri gukora kuri ya dosiye ku cyaha niba ashingira gukorera amajwi ari umugabo nababaza ngo wowe utereta ute ati kandi ari umukobwa nababaza ngo wowe bagutereta gute birasekeje ariko nibyo kufata ari amajwi ukayagira icyaha ni ukuri ntabwo byumvikana na gato ntabwo mu Rwanda noneho kuko mu bindi bihugu teo n'abanyamahanga wenda hari igihe wenda kuko muteretwa n'abanyamahanga cyangwa mugahura iyo uvuze no ni no yuvuze yes ni yes birumvikana ariko mu Rwanda kuza aho utamoje ku nkeke se wabona iki ntacyo wabona nta n'ubukwe twakongera kubona ni ukuri ntabwo
nta bukwe nta muhungu wo mu Rwanda uza ngo rero ngo nifuza nabiri abatubesha ngo bateye ivi ngo nibwo ya propose ngo will you marry me ibiri ana amafoto bafata baba ramaze nk'imyaka na 40 barabanje gutitiriza yabanje gutitiriza nibyo ngi tubyite gutitiza no kumuhatura kuko n'urukundo ubundi reka nkubwire umuntu ashobora gufata ibintu akabyita uko ashaka urana nshaka gufata mata nafata mata kuko nyakunda cyane nkayanywa nyohewo nigereze ino wayahaye ubwuzu undi kuko atama mata anamuhumurira nabi wayaza ndakavuga igiziyo rero na message cyangwa amajwi umuntu ashobora kuyita uko ashaka kuko buri jambo rigira synonyme yaryo wo ushora kubifata ushaka kwigisha umuntu iriya message nari amajwi ushaka kuyafata ushaka kwigisha abantu uburyo batereta uburyo bwiza bwo gutereta ugakoresha ari amajwi ariko nundi bitewe n'icyo ashaka ashobora kuyafata akayafata kwita kutitiriza no goza kunyege bitewe n'ibyo ashaka rero buriya message cyangwa umwanzuro w'ikintu biterwa n'umuntu icyo ashaka n'icyagendereye hanyuma rero umuntu akibaza ngo niba amajwi nkariya yashingirwaho umuntu bakamumanura ndavuga ngo niyo yabona umwere kuko burya dutinyagereza niyo wararamo kabiri n'inkuru zavuzwe n'iki niba nawe umbwira uti abantu bari kugira urwenya umusore yakubwira uti dore wambaye neza ariko reka mbivuge buhoro hatagira ubyumva akantambikana ukajya kuririmba ntabwo bishobora kuzatera uvuga ikibazo ugasanga nibwo kuko amategeko abiri yo kugira ngo ahane n'abandi babonereho bivuga ngo bishobora no gutuma n'abandi batinya cya kintu ibintu nka biriya tuvuge ko Prince Kid ashingiye kuri ariya majwi bikamuhama ubona sosiyete abasore byabasigamo ubuhe butumwa byaba hihe myitwarire imibanire hagati y'abasore n'abakobwa n'urugwiro gusabana gutebya byajya ku ruhe rwego ntabeshya uretse na biriya iriya message yagiye ntabwo bavuze ko nta wagaragaye wareze ngo tumenye ngo uwo babikoreye ngo niwe wagiye kurega ngo tuvuge ngo tubihereho ngo tubishimire cya mbere cyo kuba uwo mukobwa atari wagiye kurega ntago biha imbaraga biriya kiriya gikorwa ubwacyo ntago bibiha imbaraga ariko kuvuga ko atagiye kurega wabishingira kuki kuko ariya amajwi niba azashingirwaho amajwi yafashwe n'abantu babiri undi muntu wagiye gutanga ikirego yaba arindi mu makuru baduhaye bavuze ko RIB ishinzwe kuba yatangiye ikirego ikakurikirana yonyine nta n'uwagiye kurega ariko iyo dukoreshe ukuri tuzi umukuru w'igihugu yaravuze ati mu bahohotewe umwe yavuyemo arabyanga arabivuga so yabivuze se tuba ko bivuze bibajijwe wenda niko nkeka hanyuma se kubibazwa bigahita bikubitiraho nuko amajwi wayafashe amajwi waganiriye n'umuntu muri mu modoka muri babiri gufata amajwi wabitekereje ugamije iki abakobwa rero bagira ibintu byinshi kuko mbere n'abavuga n'abakora analyse niba koko hatari uwashatse gukoresha ari amajwi ngo ahereho akora icyo ashaka gukora cyangwa azamura ikibazo kugira ngo kigaragare abakobwa ashaka no gufata amajwi ashaka kuyumvisha undi mushuti we reba bahubirana kamitse gukuzikana karantereta ateka da ati ego kuntu kurarantereta akayafata nta n'ikindi kirenze kuri ibi wenda ari ukugira ngo ayumvishe umushuti we cyane ko hari n'ababivugaga akavuga ati wasangara nayo ahaye inshuti ye nawe ikayatanga kugeza ageze aho agera kuko nibyo mvuga wenda ntabwo tubizi neza ngo mbwira ko byabayeho ko bahakanye ko harimo guhakana ko amajwi ataraye umuhungu ubwo ntiyaba ari nayo umukobwa byesire tuvuga ko ari nyirayo ariko umuntu ibyo ari byo byose waba waganiriye na Prince Kid afite ubwenge buhagije ku buryo biriya atabyumvamo ko ari ikibazo ngo aravuze ngo ngibi ibimenyetso nibimushingiraho mumfati kamema afite ubwenge bufatika ku buryo nanavuga ni wavuze iti nibimuhama cyangwa ntibimuhame njye mbona amahirwe menshi bazamurekura nta cyaha kirimo njye niko mbyumva ku giti cyanjye numva nta cyamuhama nta kintu gikomeye kiri hariya cyane ko nakubwiye ngo twahera mu mizi n'abandi tukabazana n'abandi mwese mwaduhohote n'abandi bose baduhohote n'abadushatse rero niko nabyumvaga muri sosiyete nicyo warumbajije ati wumva byagiramo iyihe ngaruka mu by'ukuri ushizemo analyse ntayihari nta kinini kuko nta n'igihari kiregwa kabisa rero umuntu aramutse ahanwe abihaniwe
byagira icyo bihindura ku basore bakavuga bati karabaye katubayeho harimo ibintu bibiri nigeze kuvuga icya mbere abantu koko bashyira abandi ku nkeke barahari nubwo mu Rwanda navuze ko ngengereranyije nkashira mu kuri bwanjye nararibonye n'imyaka mfite byaba ari nka 12 ku ijana kuko nibake umuhungu w'umunyarwanda cyangwa umugabo yumubwirishije ukuri akanabibona usese mwerega umuntu kubwira neza no kubwira nabo ubibona niba tubonanye gutya nka kubya ni please babarira rwose cyane ko mu bya abagabo cyangwa se basore b'abanyafrika kandi kuvuga mu Rwanda gusa banakunda umukobwa cyangwa se umugore ububaha bivuga ngo wese umugaragariza rwose kushishirwa aje ahita rekeraho rero biriya bimuhamye abo bakoraga ibyo ngibyo byo guhatiriza akamubangamira uzi ko ari n'umuntu teo ari n'umwuka w'umuntu kwegera n'ukuri ukabangamira ukumva afite n'icyuya kibi ariko umuntu akaguma hatiriza bivuze ngo uwo muntu abahohoterwa rero twaba dukize iyo 12 ku ijana twaba dukize iyo 12 abo nibura bavuga ati none kuko byaba binakoroheye nange uwo muntu byaba binyoroheye kuko namenye ko iryo tegeko rihari nabyukira kuri ribu nkavuga uti kanaka rwose arambangamiye kuko itegeko rihari ariko ibi bindi byose twese twitira gutereta umuhungu akubwira ayo magambo karara neza urara neza rega hari igihe uri kwimwenyurisha cyangwa uri kubyumva buriya nafashe ari amajwi yumvaga ari kwimwenyuza ari guseka ni amagambo meza hari indirimbo numva nkamaga ijambo ry'ukunda rishobora gutuma wirirwa neza hari amagambo meza ashobora gutuma rwose urya cyangwa ukaryama wumva uguwe neza rero numva nta yindi impact umuhungu mukuru n'umukobwa mukuru bafite ubwenge nukuri twazategereza muri ribu ngo tuzabone uwakoze ibyo bintu twazababura pe twazababura rero numva nta impact nini ihari ya kiriya kintu cyane ko nizera ko nibi n'iri zina rya happiness buri muntu none happiness yabaye happiness kandi nibyo nkubwira happiness ni ijambo ryiza ubundi ariko ubu ryabaye imibonano mpuzabitsina ukuntu uri kuvuga happiness n'imibonano mpuzabitsina kubera kandi bakabivuga mu byo gukina byabaye imikino waje sukanyera happiness yaba ari umugabo n'umugore babana ajya kumbwira iti tukora imibi byacu ati urama happiness se yari umwana muto yari urubyiruko rero byabaye umukino ahubwo mu by'ukuri byabaye umukino nta kintu kinini kiri negative numva ariko tutavuze nko ku bagore n'abagabo babana hari n'abantu batumva yuko nubwo biteganywa n'amategeko yuko umugabo wasezeranye n'umugore ashobora kumufata ku ngufu bibaho cyane ahubwo ni naho biba cyane niko mbyibaza ku bya bindi nakubwiraga ngo abagabo b'abanyarwanda ntago bari bahitari ahubwo icyo kintu gisigaye mu ngo mu bashatsi kuko abazi ko atanasohoka ngo ujye kukivuga bibamo cyane rero umugore cyangwa umugabo wagushatse agufata ku ngufu kuko agufata ku ngufu ati gukora imibonano mpuzabitsina n'urugendo ni imyiteguro murategurana ntabwo uza ngo uhise ufate ukubisaho ngo ukore n'umugore wawe ngo n'umugabo wawe ngo afite uburenganzira bw'isaha iyo ari yo yose ntakeneye kumenya uko umeze mudu urimo ntabwo ayikeneye icyo akeneye ni igitsina arumva agishaka kandi uragifite aho no ubu umuntu aba agufashe ku ngufu kugufata ku ngufu ubundi bisobanuye ko udateguye ntabwo wari tayari ntabwo wari redi gukora imibonano mpuzabitsina umuntu rero gukoresheje ikintu utari tayari kugikora aba gukoresheje ikintu ubona mu muco w'abanyarwanda byoroshye ko umugabo ajya kuregwa n'umugore we icyo cyakiranwa n'amategeko umugabo agafungirwa ko yafashe umugore we ku ngufu umugabo agafungurwa agakomeza bakabana urebye mu muco w'abanyarwanda n'imiryango uko ifata ibintu nk'ibyo nibyo nakubwiye ngo birakomeye kuko aho kuba mu buzima busanzwe mu badashakanye byoroha ko bikorerwa mu ngo kuko kukisohora nabwo birakomeye ntago navuga ngo biroroshye ntibyoroshye na gake n'umugabo n'umugore ngo byabaye ngo aragarutse murabanye niyo wararamo rimwe ntago byoroshye ko mwagarukana ngo mwongere mu bantu birakomeye rero bivuga ngo iki ni icyo cya gihe wumva umugore yahebeye urwaje bakabaho rero niyo mpamvu navuze ngo ibi gufatwa ku ngufu biri mu ngo kurusha mu buzima busanzwe hano hirya ariko rero hari ibiba bikabije umugabo ashobora kugufata ku ngufu yagize wenda akazi kenshi cyane cyane abafata nk'icupa yafashe icupa wenda atakaza kontrole nta kontrole neza afite akumva ko akeneye gukora imibonano mpuzabitsina mbese ibintu bishobora kuza ubona ko nawe mugenzi wawe atabigambiriye ariko byamushyikiye ni kwa kundi uhishira nk'ibindi byose byabo
ukavuga uti nibi byaba nibindi damakosa yandi yose dukora mu mugabo n'umugore tugahishira iyo ngiyo ariko hari umuntu uba warabaye noneho yabaye ihohoterwa wubwe nibwo nikwaremye rero umugore nawe ntiwabaho ntago wabaho muri ubwo buzima ubona byabaye akamenyero byabaye ubuzima ngira ngo iba no imwe mu mpamvu zemerwa mu gusaba gatanu zituma abantu batandukana rero igihe wumva ntagaruriro ubona nyine nibyo ngibyorekana nawe nago byashoboka kuko ntabwo umuntu yakwisakrifia kubera undi muntu ngo uri kubaka urugo kandi wowe uri gupfa nago bishoboka ari mu isi ntiwabaho neza n'ababandi bavuga nijuru niba yababyemera nijuru ntiwarijyamo rero ubona bitavamo ibyo byujya kubigaragaza niyo mpamvu nibura amategeko niyo pourcentage yaba ari nkeya ariko na wa muntu umwe wahohotewe tuba dukeneye uko yabaho neza so dufite igihugu kigendera ku mategeko amategeko y'u Rwanda ateganya ko umuntu ufite imyaka 17 n'iminsi 300 abakiri umwana utaraba 18 abakiri umwana nigeze kuganira na Ingabire Marie Makire ambwira ati mu kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana bakiri bato twibagiwemo ikintu kubumvisha responsabilite yabo atanga urugero ati niba umwana w'imyaka 3 adashobora gukora muri prize kuko azi ko ashobora gushya kuki uwo muntu utamwigisha kwifatira icyemezo nubwo ataragira imyaka 18 iteganywa n'amategeko reka tugaruke kuri kimwe mu bya Prince Kid yashinjwaga ariko cyaje kuburirwa ibimenyetso icyaha cyo gufata ku ngufu wafashwe ku ngufu yatangaga ubuhamya yuko yasanze Prince Kid we I Kanombe hanyuma akaza kumwesha urumogi ese umukobwa ufite imyaka y'ubukure ndyukura nkwesha urumogi ate anweshwa inzoga ate gusindishwa birumvikana kunweshwa ibiyobyabwenge birumvikana nyuma akakoresha icyo ashaka ariko se we icyemezo cyo kubifata sinamenya yuko afata inkota akubwire ngo nwa kutabasha gusesengura kutabasha kumva ko igisindisha ikiyobyabwenge n'umuntu we yakifata icyemezo cyo kukireka njye nyibitekereza mfite abana batoya naratekereje ngo umwana wanjye w'imyaka 5 ko ntashobora kumushuka kandi n'umubyeyi we mubwire ngo inzoga n'agafanta abyemere ni gute wambwira ko umukobwa w'imyaka 20 wamushutse ngo iyi ni intore ariko ari urumogi icya mbere waruhereye ati yamusanze iwe mu rugo icyo ni icya mbere niba aho kurega ko yamunywesheje inzoga yamusanzwe mu rugo yabanza kuvuga uti yarampambiriye twahuriye kwa rubangura arampambira cyangwa antera imiti ituma ntabona nisanga ndiwe kuko prosesi ya mbere ubundi kintu gikomeye cya mbere ni ukuva aho uri ntazi ugasanga umusore iwe mu rugo urumogi akarumwera ngo mu cyumba cye akaba ari umwera urumogi ibyo rero icya mbere cyo tubanje kureka ibyo ngibyo ntago byumvikana ibyo icyaha rezuma ko icyo ngicyo ubushinja cyagasanze ntabimenyetso ariko bijya bivuga ubwo n'abandi arabivuga cyane cyane nibyo nyamukira kuri kese ndimbati avuga ngo yamunywesheje amata yamuhaye mubwira ngo ni amata afite imyaka 17 nikavuga undabo bakaricho akadufata ka 17 koko umukobwa imyaka 17 wamuha amaro sinzi niba wasoma kumarura wamuha kumara kumwe ngo ni amata nago rugero dufata umwana w'imyaka 5 wamuha inzoka ngo ngo nagafanta nakaji agakomeza kanwa ko gusinda bivuga ko guwayikunze wamaze kumva ibyo uri kunywa nicyo cyakomeye muri byo nibyo nagarukaho igikomeye ni ugukomeza kunywa gusomaho ukavuga uti reka nteste kuko birashoboka tuvuge nk'ibyo uvuze amarura ngo anasa nk'amata arimo shokora oya nk'amata arimo shokora cyangwa ice cream imwe yashonze ibintu nk'ibyo ngibyo tuvuge ko ushobora kubyitiranya koko ubireba noneho mu gihe rero wasomyeho ukamira ukongera na gatatu na kane na gatanu na gatandatu ntabwo ibyo nabyo biba bimekinga sense ntabwo biba bishoboka kereka ahubwo amubeshye ngo yamwesheje amarura yambwiye ko ari indi nzoga mbese ari ibintu bifitanye isano nk'uko wambwira ati wanshire mu kirahure mitsingi ntarambeshya ngo ni amusiteri ndanywa ariko ntuvuge ngo nayizi ko ari fanta cyangwa ari amata kamena ibyo si ibintu bibiri wawuza ariko rero birumvikanamo ko akubwiye ko ari ji ntabwo wanywa akarahure ukamara ufata kandi gusinda tuzi twese igisobanuro cyabyo ni ingano runaka
ya rukori bagiye mu mubiri wawe so kumara karahure ugafata kandi kugera ku rwego gusinda ubukiri gushuka oya nago ibyo bishoboka nago ibyo bishoboka nago abakigushuka ahubwo keretse nago ndi bumenye mu kinyarwanda tugita gute ya gukonvince akagukonvinka akakubwira ngo uyu mwakara byose cyangwa nakantu keza ku buzima ariko ntuvuge ngo nanwaga nzi ko ari amataho ya ahubwo beshye uvuge ngo nanwaga ntazi byari byambye ngo ni ibintu byiza ako ntumbye ngo waruzi ko ari bijuri kunywa kame muri kubyumva katarije hanyuma rero cyo ngamije ni gute tuzarwanya ihohoterwa rikorerwa abakobwa n'abagore ariko tukanarwanya kuba bashobora abagabo bashobora kubeshyirwa ko barikoze batarikoze kuko nituramuka uziwa mugari tuvuga ngo umwana murizi nta kurugo rutoze nitugira cases z'abakobwa n'abagore benshi batwerera abagabo yuko babafashe ku ngufu yuko babahohoteye yuko babamwesheje ibintu babasinishije bagize gute bizatuma uwo bizakorerwa tuzava muri kwa kundi babaje mbo icyambere numva uti twabireka dute turabica gute icyambere abagabo babikora babicikewe icyo ni cyambere naheraho umugabo uhohotera umukobwa abicikewe cyane cyane kese z'abana batoya rwose umugabo ujya mu bana ari ugusambanya rwohoterwa mu byo byo babiveho ariko nanone tuzi ariko nanone tukiri ku icyo cyahohotera abana tuzi abantu bagere kwaho kese z'uko bahohoteye abana babigere kwa yes birashoboka aho bari kese imwe umuntu yambwiye ngo nyikurikirane numvira babaje ariko none numva no ku ruhande bandira babaje kuko uburyo umwana w'umukobwa hohotewe aba babaje ni nako n'umugabo wabeshyere ko yamuhohoteye ababaje cyane kuko uburemere bw'icyo cyaha n'igisebo bikirimo ni nako uramutse ugise ku mutagi koze nabonye ari umugabo nabonye bibonye kuri Twitter ngo wari umwarimu warekuwe yasabye imbabazi ngo yasabye imbabazi imbere ya directeur ariko we mukungurana ati ngiyewe bakize bigitutu ndabyemera sinzi kuri kurimo ubu mucamanza wende fite uko yabisuzuma ariko ibaza ngo uko tuvuga ngo guhohotera umwana ntibikwiriye hanyuma se kubeshyira umuntu uko yahohoteye umwana byo ni icyaha cyoroshye ntabwo cyoroshye na gato nibyo n'abantu benshi bajya babaza mu butabera nta bigaruka iyo wahohotewe nyine ngo babonye ubutabera ugataha ahubwo icyambere cyo numvaga ni bya bindi twavugaga nitwe tubishyira hanze nka bya bindi biri no muri ethics z'umunyamakuru niba watangaje ikintu ugasanga cyahindutse please uwo muntu umufashije utangaza na version yihindi kuko kugira ngo umuntu wibunaka bimenye ni umunyamakuru wabitangaje rero numvaga uburyo dufashe icyambere cyo na societe kinini gishoboka uburyo twashyizemo imbaraga tubitangaza tubivuga ngo byacitse byagenze gutya na gutya dushyiremo n'imbaraga tuvuga iti bya bintu kanaka wavugaga byaraheze byararangiye icyo ni kimwe ikindi cya kabiri nicyo wavuze cyo kwigisha abana b'abakobwa abakobwa muri rusange apana kumva ngo barande hari n'utabuzi byari byurumva ibyo ngibyo byo kuvuga ngo twasanze keseze ngo twasanze bamubeshyera nuko yumva bihuhisa umukobwa wese baterese bamuhohoteye ajya muri ribu none ukabona ni umukino ukabona byabaye nk'umukino koko wa mugani ku buryo ushobora no gusanga ba bantu hari abasore bari bari kuvuga ngo bajye kujya bandikisha ngo umukobwa uje kumusura ngo aka gakobwa kari kunitiriza ngo kansure buri munsi urumva ngo ni ukujya babasinyisha hari igihe nigeze kumva nabazana amafomu ngo ukuzuzaho nimero y'indangamuntu ngo kugira ngo winjire mu nzu urumva rero bishobora koko gukuraho niba abahungu basigaye bumva ko abakobwa baza kuganira muri guteretana ibintu bisanzwe kuko nk'ariya majwi twavuze nta kintu kidasanzwe kirimo byatuma umuntu agira igitekerezo cyo gufata amajwi n'abahungu bazayadufata kandi ushobora gusanga abakobwa aribo tuvuga ibiteye isoni kurushaho kuko uriya mukobwa niba bari no kuvugana iyo avuga we ari undi muntu wafashe nk'amajwi atabateguje ko agiye gufata amajwi bari kumva amajwi atandukanye n'ariya twumvise rero niyo mpamvu ivuga ngo hari ibyo yitwararika nk'umuntu uzi ko amajwi ari bujye hanze uri kuyafata yego ariko rero nicyo mvuga icyambere cyo ibi bintu tujye tubishyira nigeze kubivuga nkabivuga bimeze nk'urwenya niba umuntu ashobora gukundana nawe ukabona umuhungu ashobora kuzavuga ngo uyu mukobwa ngo twamara ngo twarabanye ngo tumaze imyaka ine ngo mwirukaho ngo ushaka ngo ndi guhinga si tubyita guhinga uzi ko umukobwa wagumaga uri kuvuna umuhungu nawe uzi kuzemera ari ibyo n'uwo mukobwa yaharu kuko urumva ni umufatanyacyaha niba uzi ko ni TikTok ubwo tuvuge ngo biraba ni gutya byarangiye niba uzi ko byanze ejo bundi ntuzabyemere kuko nubyemera nawe bagukurikiraneho
gufatanya cyane hanyuma rero dusoza ikiganiro kugira ngo n'abadukurikiye baze kurushaho kubyumva nk'ubu rugero naguha no ari umuntu umwenzi ariko nanjye ndakubwira abandi bantu nzi imyitwarire yahindutse kubera gutinya ibyo bintu nzi umuntu umwe mu karere ka Huye umukobwa yasanze muri ATM machine arambwira ngo urampa amafaranga ndetse yiki igitondo cya kare zindutse nka saa kumi n'imwe n'igice ati niba utayama rero ndavuze induru yo kumfasha ku ngufu umugabo aratekereza avuga ngo ngirayo nguha dore mwemo ibihumbi ijana tugabane basi mirongo itanu ndetse oya ntabwo twanganye mpa mirongo irindwi ufate mirongo itatu birangira yamuhaye rero bwira ngo nibitanampama ribirazi nyamika amapingu banjyane kuri sitasiyo ya polisi bakore iperereza bitangazwe nk'uko nkeko aho icyaha abantu benshi bazagira ngo nibyo igisebo ndi bugere n'umwanya ndi buti arebera arayamuha umuntu atazi ati ndavuga izinduru yuko bafashe ku ngufu ikimenyetso cya mbere bakora ni iki mujyana muri isange wa mukobwa bita victim bashobora gusanga nk'uko yabikoze kandi atabikoranye na wa wundi ibimenyetso mu gihe biri gukusanga cyangwa se azaba umwere bapima DNA n'ibiki umwanya aba yataye igitse aba yahakuye bigatuma abantu batinya abakobwa nk'ubu urabizi neza ko nawe hari abagabo benshi badashobora guhari ifite umukobwa ari wenyine ntubizi ko bibaho iyo sosiyete rero yo kurwanya ihohoterwa ariko tukanarwanya ko abantu bahabuka abakobwa kuko hari ababeshyera abandi hari kesizi nyinshi z'abantu bagerekwaho abakobwa gusambanya abakobwa wenda bakuru kubafata ku ngufu cyangwa gusambanya abana tukaza gusanga byari agakino ibi bintu tutabijyanishije ngo tubikemukire rimwe niyo hoterwa naryo ubwaryo ntabwo ryazakemuka ryonyine icya mbere teo wenda iyi twabyita tubyite nka campaign yo kugira ngo bashishikarize abakobwa n'abagore kugaragaza ihohoterwa nuko ryari rihari ryinshi umugabo umusore akumva ko guhohotera umugore nta kintu byangije n'abantu muri quartier bafite ubumuga uburwayi bwo mu mutwe baratwite aba bandi bafite uburwayi bagenda mu nzira ukabona abagabo harimo abagabo bari aho gusa bazi ko umukobwa kumubona hariya uko yaba ameze kose umugore wamusambanye bituma bishyirwamo imbaraga cyane noneho bishyirwamo imbaraga ariko hariho abatabyumva neza na ba bandi n'ibisanzwe nk'ibyo turi kuvuga byose niyo mpamvu navuze ngo ibi niyo bishyizwemo imbaraga nko muri sosiyete yo mu Rwanda nk'ibi bavuga ngo uwahohoteye n'uwashyize undi ku nkeke biragira nka dusposa niba bihari ntabwo ari kanini cyane rero iyi mpirimbano icya mbere nicyo nongeye kugarukaho niba dushaka ko bihinduka nk'umunyamakuru wagaragaje bamubeshyera nitwongere buri kinyamakuru buri munyamakuru wavuze kuri kese y'umukobwa avuga uti umugabo arakekwaho nushyiramo ako kantu arakekwaho uze kugaragaza kandi bishyirwe mu imbaraga bivuge ngo wa mugabo w'abandi yarabishyaga none n'ayo mayeri agaragare kuko ayo mayeri yakozwe akenshi ntabwo agaragara iyo wa mugabo wakekwagaho arangiye ahubwo ujya kumva abagore benshi bahita bumva ko nta butabera yabonye abagore n'abakobwa aho kumva ko koko wa wundi yabeshye yari yabeshyeye umugabo ahubwo ubutabera bukozwe bikagaragara ko wa mugabo yari yabeshyewe abenshi ukumva ngo abaregera se sibo n'ikise bamukorera yego yaguze umucamanza kandi birashoboka cyane muri sosiyete nk'ikintu cyitwa cy'uburinganire n'ubwuzuzanye uburyo abantu bamwe babyumvise nabi bigatera imvura indurumbanye bigasenya n'imiryango myinshi n'ibyo bya sexual harassment niko byabaye ugasanga hari umuntu utazi n'ibyo ari byo ntiyanasobanukiwe ibyo ari byo akumva ngo niturufu ndavuze induru rero nicyo cya kindi kigomba gukorwaho kandi mu makuru mfite cyangwa menshi cyangwa makeya ni uko bisigaye byarabaye ubu ngubu ntabwo ukiza gutya kuri ribu ngo wasakuje ngo wagize iki at least hari ibimenyetso by'ibanze ariko ikintu cya mbere ribu ikora ni ugushaka ukekwa ngo adatoroka akaba acumbikiwe
Eh aracu niko bimera ariko nonese icyaha niba kiri kugenzwa nta kindi kintu bakorana kimwe ntago bamufungiriwe mu rugo ngo baravuze ngo turahabaye nk'umurana cecetse nico cyatini nakubyiye imbaraga za mbere ziri mu babitangaje ni mu bitangaza abantu bakamenya ngo ya mayeri arahari na wa muntu wundi wa rutetereza ko azakora ayo mayeri aratinye avuga itego kuzi ko bya bintu bana bitangaza ariko itangaza makuru riraza naryo ricicecekira rikavuga bya bindi bya mbere ibyarangiye bikarangiriraho urumva bikarangiriraho ni haza na cyagiciro kindi gishaka kumvikana ko nta mugabo uje utsindwa buriya yabikoze hari no kumvisha ati niba atanamufashe buriya yakoze ku mabere cyangwa yamusomye kandi ashobora nk'icyo uvuga kuko kirashoboka umuntu akavuga ati nta naho yahereye pe abivuga rero ni imbaraga ari za societe ari zitangazamakuru zibishyira ku mugaragaro zishyire n'ikindi gice n'indi side bayigarure bayishyireho bavuga iti nuko byagenze wa mugabo w'abandi n'umwe naho ibindi byo ubwo nyine abayagwiriweho n'inzu biba byagumye ku buryo ashaka no kuzatambuka ejo bakavuga uti uyu ni wa mugabo cyagiye babeshye ubwo bashaka 30 bakabyemera 50 ntibabyemere koko bakubeshye cyangwa wishyuye amafaranga bikarangira guri ariko nibura bikagaragazwa ko n'icyo gice cyo kubeshya kibaho kandi bigatangazwa ariko nta kundi ubwo itegeko ryo rirakurikizwa nibura wabikoze abake yabahari nubwo baba atari benshi cyane ariko bagahanwa bituma nabandi batinya ibyo ni bitekerezo bya mukazayire Youyou imakire na ushora kufite kundi kuntu byumva uraduha ibitekerezo n'inyunganizi kunyigo twaganiriyeho numva nakushimira nakushimira kuba wemeye ubutumire kuba waje gutanga ibitekerezo ku Kwezi TV nkanashimira abakurikiye ikiganiro by'umwihariko abaza kuduha inama ibitekerezo inyunganizi bituma tuza kurushaho gusobanukirwa gufatanya kumva neza iyi ngingo bidufasha no kubaka sosiyete nifuriza ibihe byiza nanifuriza kunogerwa na buri wese n'ibyo arimo mu bakurikiye ikiganiro ibihe byiza.